Nyakuba Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yatangaje ko indagaciro u Rwanda rwubakiyeho zikomeye ku buryo nta muntu ushobora kuzisenya akabona niyo yasenya bene u Rwanda cyangwa se agakora ikindi cyose. Umukuru w'igihugu ibakaba yarabigarutse ubwo yakiraga ku meza mugenzi we wa Madagascar André Rajoelina uri mu ruzinduko mu Rwanda, aho yanamushimiye ko yasuye u Rwanda ndetse anamwizeza ko ibihugu byombi byiteguye kurushaho gukorana hagamijwe iterambere rusange. Ni umusangiro n'itabiro n'intumwa ziri kumwe na nyakubahwa Perezida wa Madagascar ndetse n'abayobozi b'u Rwanda mu nzego zitandukanye. Perezida Paul Kagame yavuze ko u Rwanda na Madagascar ari ibihugu byombi bifatanya mu nzego zitandukanye binyuze mu miryango mpuzamahanga irimo Komesa ndetse na Francophonie. Umukuru w'igihugu yavuze ko muri Afrika icyorezo cya COVID-19 imyidagurukire ibintu ndetse n'ibibazo bya politike bizatumye iterambere ridindira, gusa ngo kugira ibyo bibazo si ikibazo ahubwo ni ukuba ntacyo bikorwa ngo bikemurwe. Ati kuri Afrika navuga ko bibabaje kuko ibyo bibazo ni ibihe byatumye Afrika isigara inyuma burundu. Ibyo bibazo ni ibihe, hari kwibazwa ati se ni umuvumo twaravumwe kugira ngo tube gutyo? Siko njye mbitekereza, ariko rimwe na rimwe twebwe abanyafurika twitwara nkaho ariko biri, kuko twumva ko turi abantu badafite agaciro cyangwa se tugomba gushimana cyangwa so se no gushima ibyo dufite byashoboka kudufasha gukemura ibyo bibazo tuvuga ko biriho muri iyi minsi. Yavuze ko rero hari abanyafurika benshi bize bakora ingendo hirya no hino kugira ngo bigane abandi, atari ukwigana ibyatumye batera imbere ahubwo bigana ibintu bidafite umumaro kuri bo. Agize ati iyo urebye amakimbirane umwuka mubi umugabane wacu urimo nta kindi utekereza kitari ukwibaza ati ni iki kibazo dufite bizarangira ryari. Umukuru w'igihugu yavuze ko hari abantu mu bice bitandukanye by'isi bumva ko bageze aho bagomba kuba bari, bagafatiranya abanyafurika bagatangira kuyiha amasomo ajyanye n'uburenganzira bwa muntu n'ibindi, ariko bigakorwa hirengagijwe amakosa abo bantu bakoze kuri uyu mugabane. Yagize ati ariko se bararenganya? Oya, ndenganya bamwe muri twe bemeye kwifata gutyo. Bamwe muri twe twirengagije ububabare bw'abantu bacu bw'ibihugu byacu, hanyuma tugashimwa n'ibihugu by'amahanga ko turi abantu beza isi yagize twarangiza tukabyemera. Yatanze urugero ku mugani wa Kinyarwanda uvuga ati uwanga kubwirwa ntiyanze no kubona. Avuga ko rero ushobora kwanga kubwirwa ukuri ariko udashobora gusimbuka guhura cyangwa se kubona ingaruka z'ibibi warurimo. Akaba rero ari ibyo yatangaje, wowe yagaragaje ko u Rwanda rwagerageje gukora ibishoboka byose mu gushaka ko rwakemura inzitizi rufite kandi bigakorwa mu buryo bwose igihugu cyari gishoboye. Yavuze ko ibyo bitazigera bihagarara kandi ko ibyo iby'abantu batekereza ku Rwanda n'indangagaciro rukwiriye kuba rufite ari ibintu bigomba kuba byaharanirwa, nta nzitizi ziruta izacu kandi ibintu dushikamyeho nta muntu wabihindura. Yagize ati wadusenya ariko ntiwasenya indangagaciro zacu. Nyakubahwa Perezida Paul Kagame yabwiye Madagascar ko u Rwanda rwifuje gusangiza igihugu cye ibintu rubona ko ari iby'ingenzi kuri urwo kandi rubona ko ari iby'ingenzi kuri Madagascar no ku baturage bayo mu rugendo rw'iterambere. Ati turi igihugu kiri hagati muri uyu mugabane mugari, dufite ibyo twasangiza abandi ariko duhora iteka twifuza kwigira ku bandi ibintu bitandukanye kubw'ubuhabuhane dukorana kugira ngo turebe ko uyu mugabane watera intambwe igana aho twese twifuza. Kubw'ibyo yashimye Perezida wa Madagascar wagendera u Rwanda amubwira ko hari ibyo ibihugu byombi byamaze kubona bishobora gufatanyamo hagamijwe iterambere. Akaba rero ari ibyo yamutangarije, ni mujye kandi ari ibintu buri munyarwanda wese agomba kuba yagenderaho. Ni mujye kandi Perezida Paul Kagame yavuze ijambo rikomeye ubwo yari ari mu muhango wo kutanga cyangwa se w'abanyeshuri bari barangije amashuri yabo ya kaminuza Rika. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagaragaje amasomo atatu agomba kwibandwaho ku banyeshuri ba mbere basoje icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu ishuri rikuru ryigisha ibijyanye n'ubuhinzi burengera ibidukikije Rwanda Institute for Conservation Agriculture Rika riherereye mu karere ka Bugesera. Hari kuri uyu wa kabiri ku itariki ya 8/2023 nibwo Rika yashyize hanze abanyeshuri ba mbere 75 basoje amasomo nyuma y'imyaka 4
batangiye iri shuri rukaba ryarubatswe ku bufatanye bwa guverinoma y'u Rwanda n'abafatanyabikorwa barimo umuryango Howard G. Buffett, umuherwe Herbert G. Buffett usanzwe ufatanya n'u Rwanda mu bikorwa bitandukanye bishyanye n'ubuhinzi. Perezida Paul Kagame yashimye abanyeshuri basoje amasomo muri iri shuri, abafatanyabikorwa ndetse n'abakozi biri shuri ku muhate bagize kugira ngo uyu munsi abanyeshuri ba mbere babe basoje. Yavuze ko aba banyeshuri bitezweho byinshi mu guteza imbere ubuhinzi bw'u Rwanda ndetse na Afrika, ariko agaragaza ko kugira ngo bigerweho hakenewe gushyirwamo imbaraga ndetse no gushyira mu bikorwa amasomo atatu y'ingenzi. Yerekana ko ayo masomo uramutse yashyize mu bikorwa byanze bikunze, ubuhinzi bwa Afrika bwaba inkingi ya mwamba mu iterambere ry'uyu mugabane. Ati mushakisha hari ibibazo, mwihe umwanya hanyuma mwihe intego yo kubikemura. Muzahura n'imbogamizi ariko kugira ngo icyerekezo ni ingenzi. Bamwe bazashidikanya ariko mwe buri gihe muzashye mukora icyo mwumva ko ari cyo koko, kugira ngo ugere ku ntego ukwiriye kunyura mu nzitizi abandi batanyuzemo. Perezida Paul Kagame yavuze ko ikindi abanyeshuri bakwiye gushyira imbere ari ukubyaza umusaruro ubumenyi bahawe, dore ko 60% by'abasoje amasomo bavuze ko bamaze kwihangira imirimo ifite aho ihuriye n'ubuhinzi. Ati mufite iby'ingenzi byose ngo muhange udushya mu rwego rw'ubuhinzi. Perezida Paul Kagame yavuze ko isomo rya gatatu abanyeshuri bakwiye kuzirikana ari ugufatanya muri byose, kuko kuba nyamwigendaho ntacyo bitanga. Ati nta kintu na kimwe kigerwaho umuntu akoze wenyine, buri gihe mube hafi inshuti n'abavandimwe babatera ishyaka ryo gukora ibidasanzwe. Ntimuzibagirwe umubano mwubatse n'abanyeshuri bagenzi banyu. Ni mu gihe kandi Perezida Paul Kagame yavuze ko ikibazo umugabane wa Afurika uhura nacyo akenshi atari ukubura abantu bafite ubumenyi buhagije cyangwa se umutungo kamere wo kubyaza umusaruro, ahubwo ikibazo ni ukudafatanya mu buryo butanga umusaruro no kubaka ubufatanye mu by'umusaruro. Akaba rero ari ibintu yashishikarije abanyeshuri bagomba kwitaho. Ubuyobozi umuyobozi w'icyubahiro wari ka Howard G. Buffett yavuze ko icyamuteye ishyaka ryo gufatanya n'u Rwanda ngo iri shuri rikingwe byaturutse ku buyobozi bwaryo yasanze bwihariye. Ati njya mbwira umukobwa wanjye ngo iyo ugeze mu Rwanda ntabwo icyo ubona ari Afurika, ahubwo ubona uko Afurika izaba imeze mu gihe kiri imbere. Ni mu gihe Buffett yavuze ko gukora ubuhinzi bugezweho kandi butanga umusaruro ari ibintu bishoboka, igisabwa gusa ni uguhindura imyumvire, ari byo rika yahawe nk'inshingano mu rwego rwo kugira ngo ibikore.